Yes, mu myenda myiza gisirikare kimwe n'abandi abahungu banyakubahwa wa Perezida Repubulika Paul Kagame bitabiriye umuhango wo gusoza imikino y'ibigo bya gisirikare cyangwa se imikino ya gisirikare mu rwego rwo kwizihiza umunsi mukuru wo kwibohora uzaba ejo ku itariki enye z'ukwezi kwa karindwi. Ni imikino yabaye aho habayeho imikino itandukanye kandi ni imikino yagiye ikinwa mu bice bitandukanye harimo za volleyball, za basketball, harimo football ndetse n'ibindi. By'umwihariko rero uyu munsi habaye umupira w'amaguru cyangwa se football, aho ikipe y'abajepe cyangwa se Republican Guard yahuye na Interforce, aho bakinnye umukino ukomeye cyane birangira Republican Guard yegukanye cya gikombe itsinze igitego kimwe ku busa. Ni umukino witeguriwe n'abantu batandukanye harimo Minisitiri wa Sport Kaneza ndetse n'umugaba mukuru w'ingabo z'u Rwanda ndetse na Minisitiri n'abandi bayobozi batandukanye mu rwego rwa gisirikare harimo na Abafana, abafana, mwicare. Alo, abafana, mwicare.